Aha ni mu karere ka Nyanza mu murenge wa Kigoma ni mu kagari ka Murinja. Aho umugabo witwushize impumu Jacques yafashe umwanzuro gayitse. Maze akivugana umugore bashakanye witwa Yudita. Bari barabyaranye umwana umwe. Umakuru umunyamakuru BTN TV yaje kumenya ndetse yahamirijwe na nyina wa Jacques. Nuko ngo Jacques yari yasohokanye n'umugore mu kabari. Ngo haza kuza umugabo maze ababera kidobya ngateza impaka yuko ngo umwana bafitanye atari wa Jacques. Ibyaje gutuma ngo uyu Jacques atahasiga umugore mu kabari. Maze ngo igihe yaratashye aramwivugana. Bamwe mu baturanye ba Jacques ndetse na nyakwigendera Yudita baganiraga na BTN TV batubwiye ko ngo uburyo Jacques yishemo umugore we buteye agahinda kenshi, kuko ngo bigaragara ko ngo yamukubise ipiki mu mutwe maze umutwe arawurobora ndetse ngo amuteragura ibyuma ku mubiri wose nguhereye ku maguru. Ngo twumvishije nuko Jacques yishe umugore we yatubabaje cyane. Ukurikije bavuga ko yamwicishije kubera nyine aho ngaho byabere ni mu mudugudu wa Karama. Yego nyine naciye ngiye guhinga mageze nyine mbona uwo mumama arambwira ati atuze ibyabaye ati ngiye umuntu warumaye rifuti ati Jacques yishe umugore we. Ngaho hangeze tugenda turagenda tumaze kuhagera aho ngaho ku cyicaro byabereye nyine mbonye uwo mumama mbona yamutemaguye ni nabwo bwa mbere nari mbonye umuntu batemaguye bigeze hariya. Noneho rero ubwo ngubwo mbona yamutemaguye maguru amaboko mu mutwe hose yahatemaguye ubwo ngubwo nyine ndavuga ati ibi byabaye ntabwo ari byo. Nubwo bwose nyina wa Jacques yemeza yuko ngo umuhungu we yari afite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe, abaturanyi be babyamaganiye kure kuko ngo ukurikije uburyo Jacques yishemo umugore we ngo akamukura maze akamujyana mu myumbati ngo yarangiza akajya kubeshya mu baturanyi yuko ngo yabuze umugore we ngo bigaragaza yuko yabikoze yabigambiriye kandi ngo yabikoranye ubwenge. Ari umurwayi umuhungu wanjye n'imbyarangira gatandatu yarasanzwe ari umurwayi mu rwego gute yari umusazi nanjye ku buryo yamenesheje uwo mugabo wamwishe koko bamwitaga ariko ikintu twasaga nkaho twari dusanzwe tumuziho yitwaga ko ari umurwayi ariko uburwayi bwe nanone mwahuriye muza ntibugaragara. Mu gahinda kenshi abaturanyi ba Jacques babwiye BTN TV ko ngo basaba inzego z'ubuyobozi gukora iperereza maze ngo Jacques akaryozwe ibyo yakoze. Bakasaba kandi ko ngo hakoreshejwe ubuhanga bw'abaganga ngo uyu mugabo yasuzumwa ngo hakamenyekana nimba ari muzima cyangwa atari muzima, kuko ngo mu bihe bitandukanye yagiye abyitwaza maze agahohotera benshi bakagaragaza impungenge ko ngo igihe yazaba ari kuwe yazambura n'abandi ubuzima. Wenda urugero navuga hari umukecuru yaba yakubita inkoni hari kumurengera bavuga ko yaba yarapfuye. Umukecuru yakubita inkoni ku murenge bavuga ko yapfuye. Hari undi mudamu hano hepfo kuri iriya nzu yari agiye gukubita telefone aho kwako gateme turamagana turayimwambura. Uwo muntu rero ntumenya nimba ari uburwayi buhoraho kumenya ibye ukabona ko nawe isaha n'isaha yagutungura akakwica. Ubwishanyi buriho buragenda butanga intera urumva yuko nk'abantu nk'abayobozi nk'amwe mureba kure nk'amwe mwize cyangwa mukafata ubwo mugomba kuba mwafata nk'umuntu ukora iki cyo kwica uwo mubanye. Yego mwafata nk'umuntu aba icyaha cyo kwicwa mwakivanyeho kikamukamubika mu nzu ntazongere kuboneka. Abantu b'abamama dufite impungenge cyane. Yego kuko urebye abamama bari gupfa bazimesa buri munsi inzego zose zafashe abantu babo n'ubuyobozi bwo hejuru, kandi umuntu ukoze ikintu nka kiriya akazagarirwa muri rusange n'undi wese akabona ko ari icyaha gikomeye. Kuba ababyeyi bariho bapfa gutyo bapfa nk'isazi mwicwa dukora iki twebwe kereka leta ntigira ikigo. Umunyamabanga nshinga bikorwa mu murenge wa Kigoma ku murongo wa telefone yabwiye BTN TV ko ngo ibi bikimara kuba ngo uyu ukekwaho kwica umugore we yaje gutabwa muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB, ndetse ko ngo urwego rw'ubugenzacyaha RIB rugiye gukora akazi karwo. Yatawe muri yombi bari mu maboko y'ubugenzacyaha ariko nk'uko ubivuga ntegereza ko n'ubugenzacyaha bufite icyo buzakora kugira ngo bakonfirme niba ibyo yakoze yarabikoreshejwe n'uburwayi nk'uko abivuga.
Mu ntara y'amajyepfo akunze kumvikana amakimbirane nk'aya rimwe na rimwe agatera bamwe muri bo gufata umwanzuro ugayitse maze bakambura ubuzima bo basezeranyije kubana karamata. Iyi ni BTN TV, njye ndi Mahoro Samsoni, aha ndi mu kagari ka Murinja, ndi mu murenge wa Kigoma mu karere ka Nyanza, ku nkuru y'umugabo ukurikiranweho kwica umugore we amukubise ipiki mu mutwe, njye ndi mu ntara y'amajyepfo. Ni ikibazo umukecuru witwa Mukamisha Valeri w'imyaka 80 utuye mu dugudu wa Gasogi akagari ka Gikayo umurenge wa Nyamirama avuga ko yemereye inkunga y'inzu nkuko asanzwe afashwa mu kiciro cy'abatishoboye asabwa no kugira uruhare mu myubakire yayo aho yabumbishije amatafari aranayizamura gusa igihe cyo gusakara kigeze inkunga y'amabati yemerewe n'ubuyobozi ntiyayihabwa aho uyu muturage Mukamisha Valeri ahera asaba ubuyobozi ko bwamufasha gusakara inzu itarangirika bambwiye ngo ninubake azami sakara none ndabona ntayo ese ko bambwiye ngo ninzamure inzu ngo bazampa bufa ikijya hivu none akabandeba ntamabati bampa kandi kabigiye gushwanyuka nasabaga yuko yikugira jaje yuko bamfasha isaka nko kusakarirwa bakampa gufasha mbese. Ibi kandi bigarukwaho n'abamufashije kuzamura iyi nzu nk'uko yari yabisabwe n'ubuyobozi bakemeza ko kugira ngo abone aya mafaranga yagurishije ibiti by'inzu ishaje yabagamo mu buryo bwo kugira ngo yihutishe iki gikorwa. Inzu imazwe n'imvura zirenga esheshatu n'ubu igiye kujya kugwa igiye gusenyuka kandi ibyo bansabye nabikoze ahubwo ati umukecuru bamushyize muri gahunda yo kubakirwa ati mushake kuri mu matafari hanyuma hari mu kwezi kwa gatatu ubushake kumubona amatafari hanyuma cyangwa se niba n'ibiti biboneke bihwane n'ukwezi kwa munani igihe cy'imvura ukwezi kwa cyenda imvura ijya kugwa inzu zamaze gusakara. Mu kumenya byinshi kuri iki kibazo n'icyakorwa inzu ikabonerwa isakaro twagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingwa w'ibikorwa w'umurenge wa Nyamirama Karurangariho ku murongo wa telefone ariko ntibyakunda n'ubutumwa twohereje ntitwabusubijwe kugeza ubwiye inkuru itangajwe. Byinshi kuri iki kibazo tukaba tuzabigarukaho mu makuru yacu ataha mu gihe ubuyobozi bw'umurenge wa Nyamirama bwavuze impamvu iyi nzu ya Mukamisha Valeri idahabwa isakaro kugeza ubwo imvura inyagiye ikangirika. Frigence Mubashankwaya mu murenge wa Nyamirama mu karere ka Kayonza ku bwa BTN TV. Ni bamwe mu bacuruzi bakuru ibicuruzwa byabo hanze y'u Rwanda ndetse bakanabyohereza hanze y'u Rwanda bakomeje gutaka igihombo baterwa no kuba nta bubiko buhagije bujyamo ibi bicuruzwa byabo bituruka hanze y'u Rwanda nk'uko bagaragaza yuko bikomeje kugenda byangiri kuko bwije n'uko bukeye bakaba basaba ko hakagombye kubagira igikorwa mu maguru mashya maze ububiko bukaboneka bwo gushyiramo ibi bicuruzwa byabo nk'uko bamwe mu bacuruzi babidutangarije. Ikindi kibazo nyakubahwa ubu dufite ni icya storage ubu muri Masaka DP World haruzuye ejo nasohoye ibintu byanjye byanyagiwe cyane ndagira ngo bitewe n'uko nagombaga kubisigayo kugira ngo wenda nze kuburana ariko bitewe n'uko byihutirwaga biba ngombwa ko mbisohora ariko ni ikibazo cy'ibintu DP ubu haruzuye ni ukuvuga ngo ibikoresho biraza babishyira hanze byaranyagiwe n'ushaka mu bikurikirane mu birebe neza abakiriya baza kubabwira ni ikibazo gikomeye ibibazo ibikoresho byacu byaranyagiwe kandi icyo gihe nk'uko babivuze wibaza ute se noneho ndishyuza DP World issues are RRL issues are transport and issues and so icyo rero ni ikibazo nanone urumva wakwishyuza biragoye kuko uba hari umutransporta wakuzaniye hari DP World ushinzwe storage hari noneho n'uwamusoresheje azi neza ko ibintu byawe byanyagiwe ubwo mwadufasha kumenya uwo twabibaza. Icyo cyo ni ikintu gikomeye ariko nkajyewe sindamenya nimba ari ikibazo cy'ububiko butoya nimba ari ikibazo cy'abantu batinda gukuramo ibintu aho ngaho icyo kibazo ubwo twakigaragaje bazakireba nibasanga ari ububiko butoya leta yacu ndayizeye icyo kizagikemura nibasanga kandi nanone ari abantu bamwe na bamwe badakuramo ibicuruzwa kubera rimwe na rimwe haba habuze amafaranga yo gusora haba habavuzeho gutegereza uwo winginga ngo akumve mbona icyo kibazo bazagikemura. Minisitiri w'ubucuruzi n'inganda Dr. Ngabikinze Jean Chrysostome mu magambo make kuri iki kibazo cy'ububiko budagije mu gihugu asubiza agira ati muri storage ku buryo bukomeye naho bijya hanze bikanyagirwa ntabwo byari bikwiye ariko ubwo storage ni ikibazo muri rusange tugomba kongera cyane
Gusa nubwo aba bacuruzi bagaragaza iby'iki kibazo, Leta y'u Rwanda ntabwo igaragaza igihe iki kibazo kizakemukira kugira ngo aba bacuruzi bashobore kuba babona ububiko. Remi Ngabo, Nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ubuyobozi bw'aka karere bwabwiye komisiyo ya pake ko aya makosa yo gushyira abakozi mu myanya kayemera kuko byanakozwe nta n'inama zigishijwe. Wewe uhamagaye umuntu ahubwira ngo nzi ko uzi kuvura amatungo, genda uvure. Habayeho amakosa nk'uko nabivuganye kwa perezida, kandi ayo makosa mu by'ukuri ubungubu navuga ko ariho hagana ku musozo mu gukemuka kuko twakoze ubungubu recruitment, ibizamini byarakozwe, ubungubu dusigegereje ko bazaza gukora interview kugira ngo abantu bashyirwe mu myanya. Ariko ayo makosa yo yarabaye nta n'inama zagishijwe, aho navuga ko ibyo bintu twaba tubisaba imbabazi. Umumaha n'imishahara itari kuri structure, ubwo se ibyo byo murabyitanga izi miliyoni 6,63,000 y'ikinyuranyo yahembwe binyuranye n'ayemejwe na mifotara. Nyakubahwa perezida, ayo mafaranga nk'ukuntu twabigiriwe n'inama, ayo mafaranga mu by'ukuri ubundi ntabwo ni amakosa tuba twakoze, twemeye amafaranga ubundi yagombye gusabwa akaba yagaruka bitewe n'abantu bakoze amakosa. Abakoze amakosa ni abakozi banyu, sinzi niba mukibafite mu kazi. Hari n'abayahembwe, murayakuwa yahembye cyangwa murayakuwa yahembwe? Twayakuwa yahembye, numva ari we wakoze amakosa yo kutubahiriza amategeko, asigaye bakurikiranwa. Mwishyuye amafaranga rwose mu buryo budasobanutse, ahabwa abantu batayafitiye uburenganzira, kandi namwe murabyemera. Mutubwire inzira mugiye gucamo yo kugaruza ariya mafaranga yagiye atagombaga gutangwa. Amafaranga yahembwe natwe ni akarere karahembye, abakozi bashinzwe guhemba abakozi tuzabakurikirana dukurikije amategeko, tubasabe ko amafaranga yagaruka. Turabanza gusaba imbabazi kuri aya makosa yabaye, abakozi bagiye mu kazi ntapiganwa. Ni ikosa, twongeraho no kubahemba amafaranga atajyanye n'ateganywa na Minisiteri y'abakozi ba Leta, byakozwe mu izina ry'akarere. Niyo mpamvu dukurikije icyo amategeko ateganya, buri wese wabigizemo uruhare, inama njyanama tuzicara tukareba uruhare rwe kandi akabibazwa. Ubu buyobozi kandi bwisobanuye ku kibazo cy'itinda ry'ihabwa ry'amafaranga y'ingoboka ku miryango itishoboye, ndetse n'ibibazo byagaragaye mu nkunga y'ingoboka ihabwa ababyeyi batwite batishoboye ndetse n'abana bari munsi y'imyaka 5. Bahawe amafaranga agera kuri 86,000,000 kuri payroll zabo, ariko muri database ugasanga hari abagenerwa bikorwa bagera kuri 450,000 bari muri database batari kuri payroll. Hari ubukererwa guha imfashanyo abadamu batwite babyaye vuba n'abana bato badafite ubushobozi, aho usanga ubukererwe bugera ku minsi 53. Babisimeye babidusubizaho bya VUP n'ibi bya NSDS. Ikibazo cyagaragayemo cy'abagombaga guhabwa cy'abahawe NCDS ariko mu by'ukuri batagaragara muri database y'akarere, bijyanye n'uko amabwiriza y'iki gikorwa ateganyijwe. Uvuga ngo auditor areba yarebye abaturage bari mu karere ka Nyamagabe muri database y'ubudehe, ariko mu by'ukuri uko byagiye bihinduka, uvuga ngo umugenerwa w'ikorwa uhabwa NSDS ntabwo ari ngombwa kabari umuntu ubarurirwa mu butemu karere ka Nyamagabe, ahubwo condition nuko abafrequenta centre de sante iri mu karere kacu ka Nyamagabe. Hanyuma ku kindi cyagaragajwe kijyanye na gutinda guhemba, mu by'ukuri harimo ibibazo byinshi kuko ni gahunda ikoreshwa na systeme ebyiri, HMIS ndetse na MIS. Hagenda hagaragaramo ibibazo by'umwihariko bishingiye nuko izo data zishyirwamo, ariko turateganya kubyimprovinga kuko kugeza ubu ngubu hateganyijwe kufatanya na Roda ko tuzagira umukozi uzamanaginga icyo kintu hagamijwe kuvanaho ubukererwe. Ibindi byo byabayeho turabisabira imbabazi. Ku kibazo cy'iyangirika rya hato na hato ry'imihanda muri aka karere ka Nyamagabe by'umwihariko muri uyu mujyi, ubuyobozi bw'aka karere bwatangaje ko ahanini byagiye biterwa n'imiterere y'aka karere by'umwihariko mu bihe by'imvura, ngo kuko usanga ubutaka bworoha cyane. Ibarushimwe biwe Kevin Christian, BTN TV, i Kigali.